Nabuze akazi neza neza kweli, unabuze n'umuntu nateka umutwe. Birarangiye, birarangiye, ngiye kwicara mburi buse nzageza ryarira nze nshake umutwe, ibi ntabyo. Niwe bavuze, niwe bavuze. None se uracyagenda ubungabunga se? Aha, ibintu byarahindutse. Ubu nsigaye nigafotozi, nize gufotora ubu ngubu, ndafotora abantu bose, ndafotora. Ako akazakagara. Ahubwo se ahantu uzi akazi nyine ko gufotora nyine, ko ngiye narabyigiye nyine. Wize hehe? Wize ibintu byo gufotora byigiye ko nzi ko utigeze wiga? Nize ku bigo byinshi, ariko nyine akazi. Abanyarwanda mwagiye mumenya kuvugisha ukuri koko. Ejo bundi se bw'ishuri ryakunaniye, uvuga ati ishuri rirakunaniye, gute wafata kamera ugafotora umuntu utarigeze wiga? Wengerageza ume kamera ufotore urebe. Uzi gufotora? Ndabizi neza, ndabyizeye, ngiye gufotora ndabizi, ni ibintu byanjye. Ariko hagati aho hari hepfo mu biryogo hari ahantu hari buze kubera show yo gufotora. Ahubwo aho ngaho naboneka rwose. Wabishobora, ntabwo wansebye. Nabafotora neza bakavuga ati cyaza cyaza. Uvuga ngo mu kanya mu masaha ya 12:00 izuba rirenze, abantu baratangiye kuza, hari show y'ikirori kibuze kubabera mu kanya gato. Ubwo ni ukuvuga ngo uragenda ubafotora, hari kamera, sibyo? Hanyuma nyine wumva amafoto y'ubukwe aba ari amafoto agomba kuba asa neza. Kuko urabona wa mugabo murokore, wa mugabo kagabo murokore gafite n'umugore muremure umeze ukuntu, ufana ufite ikibuno gihengamye. Uriya rero ni urarongorana na wa mukecuru yaramuhenze, birambabaza cyane. Kari akagabo nura mugore bahuriye kwe. Ubu rero kakanya bagiye gukora icyo bita vurugutuwa nyo, bagira kopero aramutikura. Ariko noneho ntuze kunsebya, urabuze gufotora neza. Nzi neza ngiye gufotora nabyigiye, wigira ikibazo bindekere bindekere. Reka nguhe telefone yanjye ufotore turebe. Ntari uzarangufotora. Naramugirire ngewe ibintu narabyigiye n'utuntu twanjye nyine ndebaho. Akira mfoto. Gira ngo turaturebe. Turi neza. Ndagufotora neza cyane. Ariko nyagasa ubundi nari nabivuze ko akazi utagashobora wowe. Ibi bintu ufotora urabona urajya kano gafoto ngufote. Urabona urafata mu rukore. Urabona urafata mu rukore na kara kagore ke kagufi akagira amane kuri ukabafotora. Yose ifoto nzi, ifoto irenze iyi ngiyi ni iyi. Reba ukuntu imeze. Wizeye ubundi banze nkubaze. Wizeye ibintu bijyanye no gufotora. Ongera umfotore turebe ibyayo. Ongera ufotore ifoto imwe. Ariko nyagasani we, reka nkubwire akazi uragahombye. Gute se kandi? Ako reba kano gafoto, reba kano gafoto nawe. Nta manota. Njye mfite ikibazo nk'iyi foto ubu njyewe ndagufotora ukagira ngo ni umurabyo. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not itari kuza neza? Hari izuba ryinshi. Reba izuba rihari, niyo mpamvu iri kuza nyine isa. Mumenya ko mufite uza, mwagiye mumenya ko mufite uzanga mu mutwe. Wabyigiye hari, wabyigiye ko aricyo kintu mba mvuga. Sibyo ko nyine mwebwe babigize abantu badanje barenze kandi se reka nkubwire muri no hasi. Uzi n'ikindi wowe hagomba wowe nyine amafaranga y'ubwamembe ndagwa 50 kuri 50 turagabanira hagati. Reka nkubwire, urabona umurokore afite akagore, urabizi ukuntu kajya karamutse ugafotoye kwa kuntu ariko kagufi kakaza gusanga gahengamye ukuntu nkakujya kuntu mengabe akazi wabagaho. Rero sawe zingize kamubwi akazi wagahombye, ahubwo urabikugiye gushaka undi mu cameraman. Hano rubu ku muhanda abari abantu bakamera beza babyigiye ndetse bazi no gukamera. Ngonda gwa 70 asigaye 30 yanjye. Reka ngere mu rugo, nkuremo inkweto nambare ndani. Ndagusanga hano. Uransanga hano nihi wanjye. Naribi. Uransanga. Sawa. Ariko ubwo buzanga bwawe bwo gufotora gutyo ushaka ko ushaka ubundi bwenge tugeze ugira. Ndaza kukwereka no kunde aho mbera mu. Mane nizere ko utari buze kunsebya. Ntabwo nagusebya. Wigira ikibazo. Kuratsa. Kamubwiye. Akazana nagakwiriye se. Allo? Ngo kame Kameramani. Nari namubonye ariko ndi kubona bose. Ndahari boss, wigira ikibazo wenda ndahari. Oya boss, reka nkubwire, ndaje ngushakire kameramani tuza. Ariko si wenda ku kagore kawe mugiye kurongora. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? Isaha ubundi waretse ibintu byo gutikurana mukazabikorana mu kwa 10. Aye mite mi. Menye ko nayo ntawe ndi buze kuguha. Sawa. Kuda ifoto itari kuza neza, hari izuba ryinshi. Reba izuba rihari, niyo mpamvu iri kuza nyine isa. Mumenya ko mufite uza, mwagiye mumenya ko mufite uzanga mu mutwe. Wabyigiye ariko, wabyigiye ko aricyo kintu mba mvuga. Sibyo ko nyine mwebwe babigize abantu badanje barenze kandi se reka mubwire muri no hasi. Uzi n'ikindi wowe agomba wowe nyine amafaranga y'ubwamembe ndagwa 50 kuri 50 turagabanira hagati. Reka nkubwire, urabona umurokore afite akagore, urabizi kuntu kajya karamutse ugafatiye kwa kuntu ariko kagufi kakaza gusanga gahengamye ukuntu nkagutya kuntu mengamye akazi wabagabo. Rero sawe zingize kamubwi akazi wagahombye, ahubwo urabikugiye gushaka undi mu cameraman. Hano rubu ku muhanda abari abantu bakamera beza babyigiye ndetse bazi no gukamera. Ngonda gwa 70 asigaye 30 yanjye. Reka ngere mu rugo nkuremo inkweto nambare ndani. Ndagusanga hano. Hano ni hiwanjye. Naribi uransanga. Sawa. Ariko ubwo buzanga bwawe bwo ufutura gutyo ushaka ko ushaka ubundi bwenge tugeze ugira kukwereka no kunde aho mbera mu. Mane nizere ko utari buze kunsebya. Ntabwo nagusebya, wigira ikibazo. Uratsa.